Kuri match ya gasoye. Turi kuvuga turi kuvuga ahantu Rayon Sport ikuye gushyira amaburo. Ariko tukibagirwa n'izamu. Ariko ngo Yusuf ifite imyanya idahagije. Umva tugiye kureba kuri Rayon Sport ukavuga ngo urebe uburyo bagenda urafite. Uhite. Uziko mu bakinyi muzamu ashaka kuba akomeye kurusha na numero 9 twavugaga. None se mu bakinyi babiri bakomeye cyane Rayon Sport ikeneye. Liverpool yatwara igikombe ifite umunyezamu waya waya. Ikindi kibazo buri Pep Guardiola. Udafite umuzamu ntishoboka. Yage ni Klopp. Bareme barahendwa abatoza babiri bagura muzamu kumwe. Yaba Adolphe ntigeze abanira. Ngo ntakintu nuko bakira ku musenyi. Adolphe ntigeze abanira. Kuba ka Rayon Sport defense irajagaje. Kabwiri nawe ntibyakunze. Boneri nawe nuko. Nuwamani nawe nusanzwe. Muri Bugesera nawe nuko. Gusa icyo nemera ku ruhande rumwe kazo. Buriya kuri Rayon Sport kimwe n'andi makipe. Yose yo mu Rwanda. Adolphe yakina nuko avunika. Ufite umuzamu umunyamahanga aringwiza murongo. Wa murekura. Nturi wa Kigali. Oya kurekura Kabwiri ngozi yambo. Udiambo kurekura Kabwiri nta ntekereza ko atari igihombo kazo kubera ko nubundi abari ubumuhemba y'amafaranga cyo kuba ari umukinnyi w'amahanga akoresha n'imibare y'abanyamahanga batanu ntibigire icyo bimara ntekereza ko ari cyo hanyuma ku banyarwanda kuko nk'uburyo kuri cyo ruvuze ayishiga niba habanjemo abanyamahanga bane yego nta munyamahanga w'umwataka yashyira kuri bench usimbura ihashyira Udiambo kubera ko urugero adashoboye urumva umutego igwamo imibare yayitana ikicwa n'umunyamahanga w'umuzamu ariko iba ifite umuzamu w'umunyarwanda w'umusimbura byakoroha ko niyo wabanzamo bane gusa uwa gatanu n'umunyamahanga w'umwatakore uve kuri benji wakomeza urumva rero oya Kabwiri yarakwiye kuba ari mu bambere na Traore none nawe umukinnyi muri barabataka navuga ngo wageragejwe ndoza tuvuga we ugereranyije na Kamara niwe mukinyi wabonye imikino myinshi wageragejwe no mu mikino ya gicuti kazungura byo gatubivuga ariko ikintu gikomeye uzibukira kuri Traore wenda nama nota ya gorira penalty yakoreweho agiye nta gitego na kimwe afite penalty yakoreweho kuri gorira nta gitego se yagitsinda uretse no muri champion arabishoweza kuri gitsinda uretse no muri champion kazungu na Hitimana no muri match amikare uziko atigeze amenye atigeze celebrate narimwe mu myitozo ho arabitsindara he kazu umuntu wareje imyitozo yari ziko yabaza subira wabo muri mari atazi guselebura ndakareka atazi gusetsa firifiri ngo ziseke niyo mpamvu rero wabimenye imana Bonfils Kalebo ari kumwe na Kwizera muri South Africa bati rwose tubateze yombi turabumva gatanu kuri gatanu shimire cyane Karebu ndetse nabandi bakenye ubwahagarariye abandi bakenye babaduteze mbe babicecekeye Karebu muri South Africa tugutere yambo kandi courage rwose umushinga ntahe shyiramo ibitego bukomeza celebrate muri bwa buryo bwawe rwose Karebu manza za musanga yo ryari ah yondani ntibirakunda yondani ntibirakunda ntago bizakunda yondani ntibirakunda aho uyu mwaka nushaka kumupfira ubusa yicaye yondani Mubu mfite igitangazamakuru cyo muri Sudani mukomaje kuri manzi cyanditse inkuru ko manzi agomba kujya mu cyarabu ariko sinzi cyarabu katuzabigarukeho tubane dusoze ndabifite hano ariko sinzi cyarabu uko kivuga rwose nabonye byanditswe mu cyarabu ariko mbona ari ifoto ya manzi tsiri n'amazina yiwe gusa kazungu tubi ibi bintu tubifataho n'umwanzuro tutazongera no kubivugaho niba re yisigaranye umwanya umwe umukinnyi wihutirwa muri iryo zamu muri abo badefanseri niba ari umwanya umwe reikeneye umuntu utsinda ibitego kurusha umuzamu nyine n'ese umuzamu nimero ya mbere wamukura Fiacre se wamubona oya kugira ngo kazungana nabyumve nange ndi mu rumwanya wa Hitimana umunyezawe ntiwamubona uziko APR tuvuga ko ari yo duha amahirwe ko uzatwara igikombe kandi koko birashoboka kubera ko nibo izi kugikina igitwara kenshi iba mu buru ubuzima ariko umuzamu ryayo buri gihe hari injiramo igitego ariko birangira igitwaye birashoboka no kuvuga ngo Rayon niyo birashoboka ko Rayon niyo bakusatirize buriya Adolphe nuko avunika kujya kumva kumba yavunitse yageze ati niyo mungi nzanye nyine ufite Adolphe numwe kandi uvunika cyane niba avuyemo akaza Boneri ni bibazo niba azamani ni bibazo kazo uziko abazamu bakomeye muri none kibazo kikaba ariko abantu hano nabyibajije Rayon Sport rundi yatunze abazamu bane biki uziko mu mubikira imibare niyo myanya tuvuga harimo n'umwanya upfa busa umuzamu abazamu bane biki hari ikipe bayemera abazamu bangahe batatu
atatu wonyine itimu oya watunga wabatunga ariko ikibazo APR yasohotse ifite batatu icya kubwira aho ah Kigali ifite batatu yarasohotse ari abakenye 100 ya bya 100 ngo hari umwanya wa yurimo gupfa ubusa mu muzamu wa kane eh umuzamu wa kane uri amani ntiyarakene wikize ufite kabwiri ufite adorfe ufite na boneri amani yaje gukora uwo mwanya wa Rayon Sport urimo gupfa ubusa ubu yakaba ifite imyanya itatu APR batwara ibikombe kenshi ntigirenza batatu nibibaho igira batatu gusa batatu Nazira za Simba zigira batatu. Hari uwitwa Sari mutaje ukina wa gatatu. Bene kakoranya no musimbura Manura. None se reyo itunga bazamu bane biki. Niba Simba ijya mu matsinda itazanakira Champions League noneho. Kuko abanyazamu bane kuri muri rero ko nzasohoka. Niyo mpamvu nateganyije bane byakumvikana. Ariko se uri urakina champion gusa kubazamu bane biki. Yego. Nizi gipe zikomeye za City na za Arsenal uzanga zifite batatu. Uwa kane ashobora kuva mu ikipe kuko yabemereye mu ikipe y'abato bakamuzamura wumva rero niwo mwanya yavugaga kazungu cyane gusa ikibazo cy'abazamu ntago kiri muri APR gusa cyangwa Rayo cyangwa Kiyovu na makipe hafi yose kuko niyo mukora tuvuga ngo ufite umuzamu ukomeye irakamba kambiri ku mwanya wa 10 niba atari 9 iraho ngaho nayirinjizwa biba ngo hari ikibazo cy'abazamu mu Rwanda kandi twigeze kuvuga ngo dufite abazamu benshi urabyibuka mu Rwanda tubara ba Olivier tukabara ba Kimenyi tukabara ba Fiacre tukabara abantu none uyu munsi ari crise ikomeye y'abazamu kuko uyu munsi tuvuga ngo wenda ntuzanye umuzamu uriya mu mugande nubundi se bwato harundi muzamu w'umunyarwanda ushobora kurangira ikipe yari yose mu kicuko cy'ambere ntawe hari uzitima cyane ikibazo gikomeye byasaba ko hanze y'igihugu nkubu emeri mvuye kuri yaza kuba mwiza muri polisi kazu ubu ngo bafite agaciro karemereye cyane ku isoko yasinye umwaka umwe emeri mvuye kuri ari gusoza amasezerano na makipe yose amurwanira impamvu bakamaje muri bugesera no kubera Shaurine barakina match mwuko Shaurine yakinnye uyu munsi siko yakinejo nyarukira kwa Etenseri ifite umuzamu w'umukongo match za Rayon umuzamu w'umukongo Shaurine azikina nk'umufana Rutsiri ifite umuzamu w'umukongo mane mukura no umukongo mane Espoir ni umunyarwanda arinjizwa buri munsi nujya muri Gorilla ni umukongo mane urumva buryo abakongomani abanyamahanga biganje abanyamahanga babaye benshi kubera ikibazo abanyarwanda barimo kumirwa abanyamahanga barimo kumirwa ukuntu dufite abakinnyi barebare abanyarwanda ari barebare tutaburamo abazamu umuntu yanavuga ko hari bamwe mu bakinnyi b'abanyarwanda b'abazamu batigeze babanira abanyarwanda kazo hari bamwe mu bakinnyi b'abanyarwanda wavuga ngo bahombeye abanyarwanda b'abazamu expectingaga ko bashobora kuzaba igisubizo kwizamu ry'u Rwanda biranga kuko uyu munsi urarebuka jya kubona kabona Mario wa Peru uyu munsi arakinnya ari kuko akinnya umunsi siko akinnyesho ariko ni umwana buryo sinamurebanye ntabwo yateguwe ku buryo none se umukinnyi yarayoberanye ibintu byaradogeri Mario avuye muri academy police bafasha umuzamu wa gatatu rihungu rihungu riboy ni ubaye mwiza kazu nkubu namenye ko Bugesera yarababwiye ngo turabaho uyu mwana bita Didi muduhe miliyoni 5 ariko muduhe umuntu bita rihungu police irabwiye ati muvuge muvuyaho niwe muntu tugenderaho niwe urimo uravuga ngo Bugesera na yari ngo kandi rubanzamo se Bugesera yemvaga bamutanga ni atakaza umwanya ubanzamo ntiyavamo urumva ikibazo dufite cy'abazamu ni crise ikomeye kandi arije kigize kugera kazungu tukabona imbaraga tukabona hano dukomeye tukabona nabanyezamu tukabona abanyezamu si ikibazo n'abadefense ariko dufite crise y'abanyezamu niyo mpamvu nk'aba ba Jihad rero mbagira inama profite iki gihe Kimenyi ari muri meforme utakaza umwanya uhita umwubika ku buryo atazanagaruka mu izamu umwanya ubutarekura ariko nujya kurara mu bubari no mu rubyiniro ko utakaza umwanya rwose abakinnyi bacu subona bari serie kuko ibyo bigusaba Yesu yaravuze ngo ujya kunkurikira banze yiyange abone yikorera umusaraba bankurikire yego kugira ngo ugumane umwanya hari ibyo ugomba kwiyima hari ibyo ugomba kwigomwa kwigomwa ugatandukana nabyo ibyo bigare by'abakinnyi kuba ngo ugomba gutaha kare ukaruhuka mu biro ukaruhuka ukaburi tayari nyitoza ku gitsi cyawe ariko uvuye mu myitozo uriruka nka urajya kwimbura mu maro ngo umwanya uzagumana ntibishoboka niyo mpamvu abakinnyi bashobora kudahozaho batakaza umwanya kuko batakaza umwanya wabo mu bitari ngombwa ariko Jihad abayiseri mu buzima bwe bwa buri munsi agomba guhora n'umuzamu wa mbere icyo nshimye imana nuko shira umutete igiye gukira niba abanyamahanga bafungura imiryango uraryama kidogo nabyo tuzabibara tutu uraryama kidogo barahita bakudepasa oya biroroshye kidogo uryama abakinnyi benshi barajya muri abantu benshi turi bubure barajya muri za sunrise nabikubwiye hari abantu benshi turi abakinnyi benshi burya bakinaga amakipe akomeye atari urwego rwabo
ko APR nijya kugura abanyamahanga izazana ba bantu baremereye batabaho, polisi nijya ku isoko ntabwo izaza gufata bari abasano go muri za espoir izagenda ivuge ngo ngiye kuzana umunyamahanga uremereye umuntu ntabwo atubwiye inama ya samunanije byagenze yarabaye banzu yinyere ko abanyamahanga bagomba kuza mu bare ni batatu.